Mwaramutse ndumungu wa kamanzi sibyo Urusiya bukomeje kwandika andi mateka akomeye kurando mpuzamahanga usibye kwa Perezida Vladimir Putin yasuzuguye ibihugu by'irengerazuba bw'isi akanasuzugura umuryango ngo urukiko mpuzamahanga rwiyemeje guhangana nabo bashinja ibyaha byibasira inyokomuntu ndetse n'iby'intambara ICC inagira itya igafatira abantu ibihano iganashyima impuruza kubata muri yombi nk'uko yakoreye Vladimir Putin usibye kwica amazi Urusiya bwongeye kwereka Ukraine yuko ibyo biyemeje ntacyo na kimwe bashobora kugeraho. Ubu tuvugana Ukraine nayo umukanya gato gashize imaze kwemeza yuko rwose ugira urugamba batabishoboye muri Kursk. Ngo ibyo ari biteze kuri Kursk byarananiranye ahubwo uyu munsi guhura n'imbaraga ziremereye z'Abarusiya ndetse abasirikare benshi. Uruhumbirajana bakomeje gupfira ku rugamba. Ni mu gihe abasesenguzi ndetse n'imuguke mu by'intambara barangije kubona iherezo rya Ukraine. Ndetse uyu munsi barimo kwibaza igiye gukurikira muri Ukraine. Umwe wose senguzi akomeye cyane ufite amamuko mu Burusiya ati niba Putin agiye gukoresha imbaraga kirimbuzi kujya ahita afata Ukraine mu minsi mikeya. Ukraine igiye guhita ihinduka urubuga rwo kurangira Burundu ndetse abanyaburayi bagiye guhita babona intangiriro y'akaga kabo gakomeye bateye inkunga Ukraine ariko batazi bizabaviramo. Hari amahirwe menshi yuko Putin ngo bagiye kurangiza intambara mu minsi mike gusa amezi atari menshi mbere y'umwaka urangira. Putin ngagomba kuba yarangije intambara n'imbaraga zose zishoboka zazikoresha harimo na Nix cyangwa se mwaru za kirimbuzi niba ngombwa niba Ukraine nayo ikomeje guhabwa ibikoresho byinshi ndetse bakabashobora no gukora ikosa ryo kuyemera kurasa kutabwa Urusiya bakoresha TCMS ngira kuri cyo nokoresha imbaraga za kirimbuzi kutaka bwa Ukraine ariko bitari ibyo ngibyo ihugu by'urengerazuba bw'isi byemeje gufasha Ukraine kugeza ku munota wa nyuma byatangiye kugenda byisubiraho bitangiye kwa nakinambara n'ubundi batazayitsinda bata kugira duhite twikorera akaga gakomeye mu minsi natwe iri imbere tujye guhangana no burusimbo na nkubone muri ke Ukraine yiri imbere iko n'ibishoboka byose bagomba kuyikorera ego tutivanze muri inambara ni mujye Polonye yasinye yuko igiye gutangira gufasha Ukraine kurwanya za misile na drone za Burusiya utanisi tanga itangazo ryo ruye kuri Polonye iti niba mushaka gupfa ibyo birabareba ushaka gupfara raranya bugaca ntabwo tuzahangana namwe ntabwo tuzijyana rimwe duhangana nabo nta ntambara dushaka iwacu burya ngo koko utaniga garamye cyangwa ijuri hafi muri ibyo Ukraine maze gukorerwa no Burusiya none niba Ukraine itaragiriwe imbabazi na nkiya ifite ibikoresho byinshi twayihereje twese twishyize hamwe ubwo murabona dufite imbaraga zo kuzangana no Burusiya igihe buzaba dusandayemo ntabwo dushaka intambara yero iduhuza no Burusiya warisaho iri yavuze ko igiye gutangira gufasha Kive wangana n'ibitero bituruka Moscow ku rwego rukomeye ibyo ariko ntabwo bigarukira angaha ahubwo tuvugana aho Burusiya bwibereye mikorwa byabyo bya gisirikari amahirwe bakomeje kubona na amahirwe y'insinzi ku rugamba Burusiya bwongeye gufata indi midugudu mu butaka bwa Donbas bikomeje gutera ubwoba Zelensky ati yewe ndimo ko nawe kujya mbere mu gace ka Donbas byo tutategezaga ko bishoboka. Perezida Putin yibiri muri Mongolia aho yakoreye ruzinduko kandi ruzinduko rukomeye rufite amateka akomeye waruzi ibihano bafatiye Burusiya ibihano bikomeye byo gutuma icuruzwa by'Urusiya itagira hanze ndetse no kwa Ukraine yarinjiye mu gace ka Kursk anyura ibikoresho cyangwa se umutungo mwinshi urikizwa mu bihugu by'Uburayi cyane cyane biganjemo petroli ubu ngubu hagenzurwa na Ukraine muri Kursk ndetse Amerika akaba ari yabaha itegeko yo guhagarika icuruzwa byose byerekeza Uburayi. Ibihugu bimwe by'Uburayi byatangiye kwivumbura bivuga yuko iyi ntambara n'ubundi Ukraine iri kurwana ari intambara idafite ubwenge ngo ntabwo igihugu cyabanguriye gishobora kuba gidafite petroli ituruka mu gihugu cy'u Burusiya nimba Ukraine yifuza gukomeza kubona abayivugira ku rugamba ikwiriye kure kuri izo nzira mutungo bakira gututse mu Burusiya ukomeza kubageraho nyamara ngo imwe muri gahunda y'iki gitero kwari kurizamo iterambere ry'igihugu cy'u Burusiya ngo Burusiya ukomeje kwakirana abanyamerika ntabwo babyishimiye waritse nka gwikaze hanyuma tukagenda ku musozo wahingana pome urubuto rw'inyamibwa ku buzima gusa tugera uduhenze batubwira ko ruzanwa na temikirere kuko ngo ntirwera mu Rwanda ariko ye ntuzongere guhendwa ngo urye ubara utinya gushirirwa hinga pome mu Rwanda kuso bwose ushaka ubu wabona ingemwe za pome y'ubwoko bwose wifuza nziza zikuze zitakugora guhinga kandi zibanguriye bituma zera kandi mu gihe gito rero umwaka umwe yingiye rero umwaka Humuka ustani bwawe utere mu biti bizana umwuka mwiza binakuzanira intungamubiri wiriye
Rubyiruko namwe bakuru, ubu mwakiri igifaranga muhinze pome mu Rwanda. Ngaho andika izi nomero tugufashe kubona imbuto za pome byoroshye cyangwa duhamagare ushira amatsiko ku buhinzi bwa pome mu Rwanda. Nimero ni 0972 13 34 76 cyangwa 0708 15 45 57 7. Wanatwandikira kuri email hingapome@gmail.com. Hingapome, witeganirije kandi ubeho utemba itoto kubwo intungamubiri za pome wihingiye. Urabona ifite agashami gatoya. Ngira n'izi ngizi nazo niko nzabona hano. Urazibona hangaha, izi ngizi ni red variety niro ukire. Yego. Yego. Ushaka ingemwe rero? Yego. Uburusiya bwakoze ibishoboka byose ngo burizemo ibitero, ibyo bita ko ari ibitero by'abanazi b'Uburayi bafatanyije na Amerika. Uburusiya bwatangiriye intambara ku butaka bwa Ukraine, bwakomeje kwamaganwa n'ibihugu bitandukanye byiganjemo by'Uburayi na Amerika. Bavuga yuko ibitero by'Uburusiya kuri Ukraine bibangamye cyane kandi ari kuvugira ubusugire bw'ikindi gihugu, maze bagarukira kurwanya Uburusiya. Ibyo ariko ntabwo byaje kurangiraho ngaho gutyo gusa, ubwo baje no gufata ibintu bikomeye cyane igihugu cy'Uburusiya ngo gihombe kibura imbaraga zo gukoresha muri iyi ntambara. Muri make ni kibura aho kivana umutungo winjiza mu gisirikari. Iki gihugu ngo kigomba kuzahita gihagarika intambara nk'abanyamerika n'abanyaburayi bibwiye. Nyamara Uburusiya ngo nta gutekereza intekerezo zimwe n'iz'abanyaburayi n'abanyamerika, bafite abantu benshi bashobora kuvana umutungo. Wabonye raporo yatangajwe n'umuryango wo ku isi ushinzwe ubukungu, World Economic Forum, bavuze neza ko babonye Uburusiya aribwo bwateye imbere cyane, bwinjije amafaranga menshi kuva ibihano byafatwa kurenza uko mbere binjizaga amafaranga menshi. Abanyaburayi nibo bahagaritse ibikoresho cyangwa se ibicuruzwa bituruka mu Rusiya, babonaga ku giciro cyiza ariko n'undi bakomeza kubikenera, ariko n'undi babibona ku giciro gihenze bakibikeneye binyuze mu yindi nzira, kugira bagereho. Hamwe rero umuhano wanyuzwa petroli yerekeza mu bihugu by'Uburayi ni mu gace ka Kursk, aho ingabo za Ukraine zafashe byatumye bimwe mu bihugu by'Uburayi bitangira kubura iyi petroli. Kubera iki? Leta zimwe za Amerika zimaze gukurikirana ngira raporo yagaragaje ko Uburusiya bwateye imbere, bikagaragara ko Ukraine yari yagizwe igikoresho cyo gutuma bahana Uburusiya, ariko bikaza kurangira n'ubundi Uburusiya bwigaragaje nk'igihugu gikize kandi gikomeza injiza y'iterambere. Ngo basanze ari ngombwa gukora ibishoboka byose ngo burizemo inzira y'iterambere. Muri ibyo rero harimo gutangiza igitero cyeruye ku butaka bw'Uburusiya, ngo Uburusiya nabwo bure amahoro no kujya bagaba ibitero bitandukanye ku mugwa mukuru nka Moscow, buryo igihugu kiba insécurité, kiba kidafite umutekano, maze ibicuruzwa ndetse na service business zakorerwaga mu Rusiya zigacika amazi. Ibyo Uburusiya bwabimenye mbere, maze nabwo uhitamo gukomeza ibikorwa byabwo nta guhagarara. Ubundi hari imisi ebyiri ku gitero cya Kursk guhombya Uburusiya, icya kabiri kandi nanone bakabasha no gutuma agace ka Kursk kafatwa kujya kazajyanwe ku meza y'ibiganiro. Ntabwo igihe Uburusiya bwabitinye. Muri Kursk ari hazwi ko agiye kubira intambara simusiga, nk'uko Ukraine yari yabyiteguye ikajyana ibifaru n'ibikoresho by'intambara bidasanzwe bijye gutuma ngo Uburusiya bahindukiza ingabo ziri mu gice cya Donbas gasubira inyuma. Ntabwo ariko byagenze, Uburusiya bwikomereje ibitero ku butaka bwa Donbas, ariko muri Kursk naho bagutesha izindi ngabo. Byaje gutuma byinshi mu byo bari bashinja Uburusiya bitagerwaho, ariko kubera ubutaka bwafashwe na Ukraine bimwe mu bicuruzwa byoherezwaga i Burayi byarahagaze. Nk'igihugu cya Hongriya rero kiri muri OTAN ngo ntigishobora kubaho kidafite umutungo kamere w'igihugu cy'Uburusiya. Niyo mpamvu Ukraine igomba gukina yitonze, ikava mu byo guteta ndetse no gushaka kubangamira ubuzima bw'abanyaburayi, ifunga umuyoboro wo muri Kursk ngo batangiye gusubira mu bwabo. Nkuko bigaruka kuri wa mbere umuvugizi w'umuryango w'abibumbye uyobowe na Amerika, yavuze ko NATO idashaka kwishora mu ntambara itaziguye na Moscow bitewe n'impamvu zitandukanye. Ariko nyamara ku rundi ruhande, abandi bo bari bari mu gahinda ko kubura ibikoresho cyangwa se ibicanwa bigiturukira muri kino gihugu cya Russia, ubwo ndavuga mu Hongriya. Igihugu cya Hongriya ubundi gitekana gusa iyo gifite umutungo kamere uturutse mu Burusiya kurenza kubivuga iby'intambara. Hongriya ntishobora kuba idafite petroli y'Uburusiya. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga Peter Sijarito yihanangirije ashimangira ko icyemezo cya Ukraine cyo guhagarika ibicuruzwa biva mu mahanga binyuze mu miyoboro yacyo
bitera ikibazo gikomeye Budapest. Muri Kamena Kive nagaritse urujya n'uruza rw'ibicuruzwa byatanzwe n'igihangage cy'ingufu ari bwo Burusiya, cyane cyane uruganda rukorera mu Rusiya Lukoil binyuze mu muyoboro wa Dujba cyangwa se Juja muri Kamena kubera ibihano. Iki cyemezo kibasiye mu buryo butaziguye Hongria na Slovakia ku nyanja bibabuza petroli mbere yoherezwaga na Lukoil binyuze mu karere ka Ukraine. Kwa mbele si Jalito yagiranye ikiganiro n'ubucuruzi bwo Rusiya buri munsi alabike yavuze ko Hongria izamburwa burundu petroli idafite ibikoresho biva mu Rusiya. Ati nabwo tuzashobora kugaburira igihugu mu buryo bwagutse, nabwo tuzashobora guhaza ibikenerwa na petroli kubera ko tudafite ibikorwa remezo, tudafite ibikorwa remezo bihagije. Sijaleto yongeye ati ugomba kureba imibare, nabwo dushaka gushyira mu kaga. Ifata hafi kimwe cya gatatu cy'ibicuruzwa biva mu Rusiya. Muri Slovakia ibintu birushijeho kuba bibi, ibyo bikoresho bigera kuri 40%. Kieve yafata ibihano Lukoil 2018 kubera ko yabujije isosiyete guhagarika ubucuruzi bwayo mu gihugu ndetse no kubuza ibikorwa by'ubucuruzi no kugira uruhare mu kwegurira abikorera ku giti cyabo cyangwa se kukodesha umutungo wa leta. Lukoil yari yohereje ibicuruzwa binyujijwe mu majyepfo y'umuyoboro wa Dujba kubera ko ibihano by'umwe bw'ibihugu by'Uburayi bitareba iyo ibintu bigenda binyura muri iyo nzira ngo babashe kwifatira ibihano. Muryango umwe w'igihugu by'Uburayi wabujije gutwara petroli y'Uburusiya mu nyanja mukoze na 22 mu rwego rwo gufatira ibihano Moscow kubera amakimbirane yo muri Ukraine. Hongria, Slovakia na Republika ya Czech byahawe imisoro na Bruxelles mu gihe babonye ngo ubundi buryo. Slovakia na Hongria ni ibihugu byonyine bigize umuryango w'umwe w'igihugu by'Uburayi byanze politiki y'uyu muryango wo gwakiva inkunga ya gisirikare mu gihe cy'amakimbirane na Moscow. Ibihugu byombi byasabye ko ikibazo cyakemuka binyuze muri diplomasi. Mu cyumweru gishize Politiko yatangaje ko Budapest yatanze igisubizo cyo kugarura ibicuruzwa bya petroli by'Uburusiya byahagaritswe hifashishijwe ibicuruzwa bya Lukoil. Muri ubwo buryo ibicuruzwa byoherejwe binyuze muri Ukraine byashoboraga kugurishwa ku mugaragaro n'igihangage cy'ingufu cya MOL mbere yo kwambuka umupaka. Bivuga ko iyi gahunda ishobora gusobanura kwishyura amadolari 15 kuri buri barrel kugira ngo itambuke hanze y'amasezerano ye. Sijalito yabwiye RBK ko ashobora kuboneka igisubizo cy'agateganyo ku kibazo kihari, ashimangira ko mbwe kirekire hagomba gushaka igisubizo kizatuma iki gihugu cya Hongria kibaho gitekanye ku by'umutungo kamere w'Urusiya ariwo petrole. Usibye kuba i Kursk hari imiyoboro myinshi ya petrole na gaze ikizaga mu gihugu cy'Uburayi, ariko hakamenya umwe wa rutura. Ariko n'ubundi bimasosiyete afite inkomoko mu Burusiya yakoreraga muri Ukraine agatanga inzira cyangwa se kohereza ibicuruzwa mu bihugu by'Uburayi yajya afatirwa ibihano n'igihugu cya Ukraine. Ibyo byombi bigatuma uyu munsi ibihugu nka Hongria bikina petroli ituruka mu gihugu cy'Uburusiya. Igihe cye kigeze kugiye Ukraine irebe neza uko kubindi bihugu ireke kwirebaho gusa, kandi iyi ntambara n'ubwo Ukraine irwana idateze kuzayitsinda kitse abaye uburyo bwa diplomasi. Iby'Uburusiya bwahagaritse bukavuga ko nta diplomasi yikenewe hagati yabo na Ukraine mu gihe Ukraine yarenze umurongo utukura ikarasa ku butaka bw'Uburusiya aho batagomba kugeza isasu ryabo ndetse bakarenza isasu bakoherezeho n'abasirikari. Polonye agarara wumve ibyo urimo gutekereza n'ubusasi, ntabwo tuza kwemera kurasa indege n'ibi misile by'Abarusiya. Niba ushaka kubikora umenye gutakira muri Otani, ntabwo dushaka intambara na Otani. Nako ntabwo dushaka intambara n'Uburusiya twebwe Otani. Kubi bihugu byo muri Otani bitifuza kuhangana n'Uburusiya ku buryo bweruye bifite impamvu zabyo harimo gutekereza Insinzwi. Ibyo byose bije bikurikira itangazo ry'igihugu cy'Uburusiya giherutse kwemeza ishyirwa hanze ry'ibikoresho bidasanzwe bya gisirikari birimo indege ya SU-75 ndetse na S-500 irindi kirere ku buryo bwose ni Insinzwi ikomeye cyane ku by'urengerazuba bw'isi bitewe n'uko ibyo bikoresho byonyine byakora akazi, kandi bakivuga ko afite n'ibikoresho bitwarwa n'amato y'intambara badashobora guhangana nabyo. Ku bw'ibyo bakabona yuko kubangamira Uburusiya kwa ari ukwikora mu nda, ntacyo mwakorera Uburusiya ngo mubutsinde nta niko sa mwakora ngo muryite kuryoroheje imbere y'Uburusiya. Niba mwifuza gufasha Ukraine muyibikoresho yirwaneho
no kuvuga ngo muzajya mwinjira mu ntambara kazaba kabatubaye twebwe abanyaburayi. Kwa mbere umuvugizi w'umuryango w'ubumwe bw'abibumbye cyangwa se umuryango w'abibumbye umuryango w'iwe na Amerika yavuze ko NATO idashaka kwishora mu ntambara itaziguye na Moscow nkuko byavuzwe na minisitiri w'ubanyi n'amahanga wa Polonye. Kiev yasabye inshuro nyinshi baterankunga bayo bo murengerazuba kurasa misile na drone az'Uburusiya mu kirere cyayo kubera ko ibirindiro byayo byangiritse. Muri nyakanga amasezerano y'umutekano yasinywe na Warsaw, leta Polonye ni yemeye gufasha Ukraine kujya bahangana n'ibitero byo mu kirere cya Ukraine. Umuvugizi w'iryo ishyirahamwe yatangarije ibiro ntamakuru by'abanya Espanyole Europa Press ati NATO ntabwo iri mu ntambara kandi ntizayigira mu ruhare. Yongeyeho ko inshingano z'uyu muryango ari ugukumira imvururu gusa. Mu gihe buri munyamuryango afite uburenganzira bwo kurinda ikirere cye bwite, bagomba kugisha inama abandi mu gihe babikora bishobora kugira ingaruka kuri OTAN muri rusange. Ibitekerezo byabo byakurikiranye n'ikiganiro minisitiri w'ububanyi n'amahanga wa Polonye Lodoslaw Sirokorski yabwiye ikinyamakuru The Financial Times, aho yemeje igitekerezo cyo kurasa ibitero by'Urusiya mu kirere hejuru ya Ukraine. Sikorski yabwiye Financial Times ati iyo misile zanga ziri mu nzira zo kwinjira mu kirere cyacu byaba ari ukwirwanaho byemewe, kuko iyo zimaze kwambuka ikirere cyacu ibyago byo gukomeretsa umuntu biba biguboneka. Sikorski yabisobanuye akomeza agira ati ko umunyamuryango wa NATO ntabwo bivuguruza inshingano za buri gihugu mu kurinda ikirere cyacyo n'inshingano zacu bwite. Muri nyakanga wa Risau na Kiev bashyize umukono ku masezerano yo kwirwanaho yateganyaga ibiganiro bigamije gusuzuma niba bishoboka ko washobora gufatwa za pisire na drone z'Uburusiya, ariko minisitiri w'ingabo muri Polonye Radislao Kornisiari Kamsis yemeje ko ibyo bitazakorwa bitewe na NATO itabishaka. Miklia Giona umunyamabanga mukuru wungirije wa NATO ucyuye igihe yabwiye Financial Times ko umuryango wubaha buri munyamuryango akagira uburenganzira bw'igenga bwo gutanga umutekano ku gihugu cye, ariko buri gihe bajya inama mbere yo kujya mu kintu gishobora kugira ingaruka kuri OTAN yose. Polonye yamye ari Giona yongera ati nta makemwa kubijyanye n'inama nk'izo mbona kuri Polonye. Kubwa Giona, NATO igomba gukora ibishoboka byose kugira ngo ifashe Ukraine, kandi dukora ibishoboka byose kugira ngo twirinde kwiyongera kw'amakimbirane, niko Giona yavuze. Nkuko ibiro ntamakuru by'Uburayi bitangaza ngo mu cyumweru gishize minisitiri w'ingabo wo muri Ukraine Rustem Romelov yaganiriye n'abayobozi ba NATO i Bruxelles kugira ngo bumvikane kuri gahunda zo kurinda ikirere cya Ukraine uyu munsi kibangamiwe cyane n'imbaraga z'Uburusiya. Niba ubyumva neza, ibigo byo muri OTAN byirinda kugira uruhare rutaziguye muri iyi ntambara, aho bagomba guhangana na Moscow mbona nkubone ntabwo babyifuza, ahubwo bazakomeza kubakinga cyangwa se gutera inkunga Ukraine maze Ukraine nigira ubushobozi igatsinda Uburusiya bazagitirirwe. Ariko niwe Ukraine itsinzwe nyine ariko batijanditse muri iyi ntambara. Kuri Warsaw rero ntabwo ariko yabibonaga ngo ari ibisasu na bya misiri biba biterwa muri Ukraine, ariko ifite icyerekezo ku byo kuba byakinjira no kutaka bwa Poland. Kubwo ibyo akaba batekereza kuba babihanura ko ntacyo baba bishe. Bitangiye kuba kunyuranya amagambo muri OTAN, bamwe ati ntimuzigira mukorera iryo kosa mw'abantu mwe ngibyo bintu byanyu mu mikorere hejuru y'ikirere cya Ukraine. Ubundi benshi bibaza bati nimba Warsaw ibona ko ari ngombwa kurinda ikirere cyayo kugidategeza misiri ngo zizagire mu kirere cyarimo wazisenyurira kugeza ubwo azajya kuzisenyura hejuru y'ikirere cya Ukraine ngo nuko atekereza ko yekeza mu gace ka Polonye. Urusiya nabwo bushobora kurikorera agashekero kugira ngo barebe nimba koko Polonye nakora iryo kosa maze batabataka bya nyabyotani, bavuga bati nimwe n'ubundi duhanganye namwe turi kubona n'ibikoresho byanyu bituruka hano runaka muri OTAN bitera imbaraga zacu ngo ibyo byabarakaga gakomeye. Twigarukire kuri Ukraine. Ukraine ikomeje kurwana u Rwanda nzi mu nasirazuba bwayo ndetse no muri Kursk. Igihugu cya Ukraine nacyo ubwabyo cyatangaje ko kiri gutsindwa rwose. Umunsi umwe umugaba mukuru w'ingabo Alexandre Sliski
yavuze ko ibintu biri mu turere tw'ibitero by'u Rusiya byakomeje kubingora abahizi kuri Kiev. Kuri kwinjira mu karere ka Kursk mu Rusiya nibyorohe Kiev mu gace cyane cyane karimo ingabo za Rusiya i Kursk yewe no muri Donbas, aho usanga hari ibibazo mu turere twa Prokhorovsky ndetse na Toleski. Kweza wa Ukraine Vladimir Zelensky byaye ngombwa ko yemera koko ko nta mbaraga bafitiye imbere ku rugamba. Runamakuru Ekleforme bisobanuramo agira ati, kubijyanye n'ingorane ziri mu gace ka Prokhorovsky na Toleski, twizera ko igikorwa cya Kursk nacyo gishobora kugira ingaruka kuri ibi ngibi. Tushobora guhurira imbogamizi nk'izo duhura nazo muri ibyo bice bya Prokhorovsky, Toleski, zikadusanga ni Kursk. Kugeza ubu biragoye aho ngaho ku rugamba. Amakuru hari avuga ko abapfira ku rugamba bakomeje kwiyongera. Umunsi umwe umugaba mukuru w'ingabo Alexander Sirisky yavuze ko ibintu bakomeye cyane. Minisiteri yihutirwa ivuga ko ibigo 119 by'amacumbi by'agateganyo bikorera mu turere 33 tw'igihugu ari mu barenga 11,600 barimo abana barenga 3,500. Minisiteri y'ingabo y'u Rusiya ivuga ko Kiev yatakaje ingabo zirenga 8,900 na tanki 80 kuva intambara yatangira mu karere ka Kursk. Abasikiri 8,900 bamaze gupfira ku rugamba muri Kursk. Reka Putin abishongureho, reka Zelensky nawe umushobire, ntabwo basikari n'abasikiri bakeya. Mu gihe kitagira ku kwezi haracyabura indi minsi 3 gusa mu kwezi kube kuzuye, ariko amaze gutakaza ingabo zijya ku 8,900 ubwo kandi muri amasari gupfa abandi. Ibi ngibi bisa naho ngo ari akaga gakomeye ku gihugu cya Ukraine, kikizwe gishobora kurwana kandi kikagera ku ntego. Ubundi Ukraine yisanganywe n'ikibazo cyo kugira abakozi bakeya, abasikiri bake ku rugamba. Bibi byatangajwe yuko Ukraine itagifite abasikiri geze ku 20, ariko none nimba bimaze gutakaza abasikiri ajya ku 8,900 nasigaye mu nyerere. Ngo ikibazo giri kuri Ukraine ni kimwe, ni gute Zelensky yafata gahunda akavuga kavuye muri Kursk nta umwirukanseho ko Putin yanze kubagaba ibitero byeruye, maze akongera akavuga ubutaka bwa Kursk na Insinzwi nta n'umwirutseho kugira ngo ajye gutanga umusada muri Donbas. Uyu mugabo yishyize mu mayira abiri, yishyize atagomba kwikura. Ubu kuva muri Kursk akagaruka muri Ukraine bizagorana cyane, ite n'ikizira yashyize mu Banyaburayi, kandi muri Donbas imbaraga zarashize. Aribaza uko azabigenza mu gihe n'abasikari benshi bafite bukora uyu murimo ndetse n'ibikoresho nabyo byinshi bikaba bitwika n'ingabo z'u Rusiya. Ngo bibaye ari ibintu bitagiye ku karubanda, nta kindi cyahita gikorwa. Zinsky yitavana abasikari bose muri Kursk akagarura muri Donbas ngo arebe neza nimba Prokhorovsky itaza kugirirwa nabi. Nyamara aho ibintu bigeze uyu munsi kuri Zelensky bisa naho bidashoboka. Ubundi Burusiya koko ngo bangaye imbaga y'uburengerazuba, ubwo fata Ukraine niko fata na Israel. Burusiya bwakomeje gushinjwa gufatanya na Iran, ngo Iran yatanze za tukoni nyinshi za shahedi ubutaka bw'u Burusiya. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'u Burusiya Sergei Lavrov yatangaje ko Moscow na Tehran bazakomeza kugirana imirimo y'amasano arambuye hagati y'ibihugu zombi. Nk'uko umudipolomate bitangaza ngo umubano hagati y'ibihugu zombi uratera imbere byihuse kandi ubu imishinga myinshi y'ibihugu zombi irakomeje. Lavrov yagize ati, ni ikimenyetso ko mu gihe cya vuba cyane tugomba kurangiza imirimo, hasigaye amakuru ya tekinike ku masezerano mashya y'ibihugu, kandi izaba intambwe y'ikigereranyo mu mibanire yacu n'ubuyobozi bushya bwa Ukraine. Kuvugira mu kigo cya leta ya Moscow gishinzwe umubano mpuzamahanga niho yatangarije ibyo byose yicaye rwose, atangaza ko Burusiya na Iran ari abavandimwe ari inshuti amasezerano yabo agikomeje. Perezida wa cyenda wa Repubulika ya Kisilamu Masudi Pezeshkian yarahiriye mu kwezi gushize nyuma gutsinda amatora ya perezida yo muri Nyakanga n'amajwi 53.6% mu cyiciro cya kabiri. Amajwi y'itorero yamutoye nyuma yo gupfa kuri kwa Ibrahim Raisi wahoze ayoboye kiriya gihugu mu kiswe impanuka ya kajugujugu. Urusiya ufatwa nk'umufatanyikorwa w'ingirakamaro kuri Iran kandi yabwiyemeje kurushaho gushimangira umubano na Tehran, kimwe na Iran yiyemeje gushimangira umubano wayo na Moscow. Avuga ku mishinga ihuriweho n'ibihugu zombi,
Lavrove yibanze cyane kubigize inzira zikomeye zo gutanga ibikoresho ati iyi ni inzira nziza amajyaruguru n'amajyepfo ni koridori gufasha kuva St Petersburg mu buryo butaziguye ugana ku kigobe cy'Upelesi hanyuma ukajya mu nyanja y'Abahinde igabanya cyane igihe cy'urugendo n'igiciro cy'ubwikorezi umuhanda mpuzamahanga wo gutwara abantu mu majyaruguru n'amajyepfo ni rometero 2200 z'uburebure uburyo bwo gutambuka mu buryo butandukanye buhuzwa ubwato gari ya moshi n'imihanda itwara imizigo hagati y'Ubuhinde Iran na Azerbaijan Aziya yo hagati y'Uburusiya n'ibindi bihugu by'Uburayi hari gahunda ngo kubaka ANSTC yatangiye mu ntangiriro z'umwaka w'2000 ariko kuyiteza imbere byafashe indi ntera nshya bitewe n'ibihano by'urengerazuba byatumye Urusiya buhindura inzira z'ubucuruzi zerekeza muri Aziya n'umunasirazuba bwa hagati ako y'Uburayi Lavrov yakomeje agaragaza icyo yisufatanye bwa Caspia turi ibihugu byo ku nkombe kandi nakana gace gakomeye mu mikoranire yacu FM y'Urusiya yavuze kandi ko ufatanye n'uruganda rukora ingufu za kirimbuzi rwa Bashar muri Iran ari indi mishingo iriho n'ishoramari ati inzira k'imibanire imibare igaragaza izamuka ry'ibicuruzwa n'ubucuruzi n'ishoramari byivugira Moscow na Tehran bakomeje kujyana ingufu n'ubucuruzi mu gihugu zombi bifatirwa ibihano n'iyo gukirengera zuba muri kamena ho nyine igihangage cy'ingufu cy'Urusiya Gazprom cyasinyanye na Iran amasano y'ingamba zo kugeza gaz ya yo mu gihugu cya Russia mu gace ka Kislam 2022 Minisitiri w'intebe w'Urusiya Alexandre Novaki yatangaje amasezerano akomeye y'ingufu na Iran afite agaciro ka miliyoni 40 z'amadolari ya Amerika ndetse n'amasezerano yo guhinduranya ibikoresho bya petroli na gazi bisa naho Uburusiya ndetse na Iran bose bagomba kungukira muri ibi bikorwa by'ubufatanye imuguke iyo yavuze ko gukoresha intwaro za kirimbuzi mu ntambara ya Vladimir Putin na Ukraine bizagarura gusa kaga gakomeye Burayi Dmitri Apelovevich uyobora ikigo cyita ku bitekerezo bya geopolitiki cyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyitwa Severado Policy yavuze ko kugerageza Putin ngakoresha iterabwoba ry'intwaro za kirimbuzi ari igikoresho cyo gusebanya kugeza ubu nanone kandi ashobora gukoresha izo mbaraga akarimbura Burayi yongeye uko icyo iyo urebye inzira z'amakimbane y'Uburayi na y'Urusiya na Ukraine bikoresha bya gisikariye Amerika n'afite kurwa barwanya Uburusiya bahereze Ukraine mushobora kuzaza na kaga bwana Alprovici yabwiye ya News GB ati ubwa nyuma gukoresha intwaro za kirimbuzi mu by'ukuri ntabwo bigera ku ntego z'Uburusiya gusa uretse ko ibintu bimeze nabi cyane Putin yanangirije NATO mbere ko itazajya kuri cyane mu gushyigikira Ukraine kurusha kuzatera kaga gakomeye kurusa bwazirwa no mu buryo bwose bushoboka ariko ibihugu byo muri watani ibyinshi byanze kubyumva byavuna ibiti mu matwi ahubwo bikomeza gutera inkunga igihugu cya Ukraine ngo gikomeze kuruhangana niba ruko bimeze Uburusiya bushobora gutsinda kandi n'ubunigo bwakomeje gutsinda buri mu gutsinda ndagushimiye ukomeze bane natwe no masari imbere salam shalom Mwisi ya none ikoranabuhanga hakenewe intyoza mu gukora no gutunganya amafoto amashusho umuziki uryoheye amatwi n'ubumenyi bahagije bwa computer Saint Anthony Education Center ije kugira inzozi zawe mpamo ubu mu gihe cy'amezi atatu gusa wahinduka intyoza muri film making and TV production graphic design photography ngwino wige gucuranga gitari piano mu gihe gito gusa hamwe na Saint Anthony Education Center kandi iga music and audio production mu kanya nkako guhumbya tugufitiye amasomo yihariye kumenyi bujyanye na computer mu gihe gito gusa ukaburi intyoza kuri computer wowe ushaka kudidi buzindimi igifaransa icyongereza ndetse n'igiswahili nawe ni karibu tugufitiye abari mu binzobere muri zindimi bakwigisha neza ugasukura umuhanga abakubonye bakagira ngo avukiye mu bihugu bikoresha izo ndimi nuterwa ubwoba no kuvuga ngo nzabyitoriza he nimara kubyiga ibizwi nka stage dufite ahantu hagari hateganirijwe gukoreramo imikorongiro bituma usohoka ufite experience ku kazi ihutire kwiyandikisha utangire ndonde wige Saint Anthony Education Center dukorera Remera I Kigali inyuma ya gare hafi ya Healing Center kwindi bisobanuro duhamagara cyangwa se twandikire kuri 0788
5, 24, 7, 9, 3, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6, 7, 4, 6
cyicuzwa.